abagore babiri bo mu murenge wa Kamubuga mu karere ka Gakenye biyemereye ko baba aribo baba intandaro y'urupfu rw'umwana w'umukobwa nyuma yo kumuha ibihumanya cyangwa se ibyo bita uburozi babishyize mu byo yararimo aranywa. Uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 6 mu mudugudu wa Nyarungu akagari ka Kamubuga ari naho abo bagore bombi batuye ngo ubwo yaratashye mu masaha 11 z'umugoroba bavuye ku ishuri ku itariki 6/11/2023 yarimo anywa super dipe ahura n'umwe muri abo bagore amushyiriramo uburozi. Uwo mwana yaje kugera iwabo nyuma y'amasaha make ngo yumva atameze neza yitura hasi ahita ashiramo umwuka. Muri ijoro rw'ishoho umuryango we barimo bitewe n'urwo rupfu rutunguranye bwarakeye umwana baramushyingura. Mu minsi yakurikiyeho uwo mugore atangira kwigamba ko ari we wamuroze abifashijwemo na mugenzi we ndetse bagera naho bombi baza kubyemerera mu muryango w'uwo mwana witabye Imana. Ngo ibyo byabaga uwo muryango wabuze uwo mwana wabaciye inzoga aho umwe yatanze 20,000 undi atanga 10,000 ndetse banabisinyira koko bahaye uwo mwana uburozi. Umwe mu bari baraho ubwo abo bagore basobanuraga icyabibateye yavuze ko abo bombi bajya gucura umugambi wo guhitana ubuzima bw'umwana byaturutse ku kuba umwe muri bo yari yatumiwe n'iwabo w'umwana kujya kwifatanya nabo mu birori bari baragize muri iyo minsi. Ubwo yageragayo asanga inzoga zashize ataha byamubabaje kuko ngo ntacyo yari yanyweye. Mu kubitekereza mugenzi we niho bigira inama y'uburyo bazimura ku babyeyi b'uwo mwana dore ko bose banasanzwe baturanye nuko amuha ibihumanya ngo azabigaburire uwo mwana. Abo bagore bakimara kubyemerera ngo aho muri uwo muryango bananiwe kubyihanganira babibwira ubuyobozi bw'umudugudu nabwo buhita bubimenyesha ubuyobozi bw'akagari n'umurenge ari nabwo bwafashe icyemezo cyo kumuhamagaza abaturage b'umudugudu wa Nyaruguru n'indi midugudu byegeranye batumiza n'abo bagore bombi ngo basobanure uko byagenze imbere y'abaturage. Nabo ntibazuyaza kwemera ko aribo bahitanye umwana. Imbaga abaturage bari bahuruye ubwo ibyo byabaga bakimara kumva iby'ubwo bugizi bwa nabi baguye mu kantu banenga abo bagore bikekwa ko ari nabo baba barabaye intandaro y'urupfu rw'uwo mwana. Benshi byarabarenze bariyamira abandi bavuze induru abayobozi bitabaza polisi yahise iza ako kanya ifata ba bagore iburiza imodoka ya pandagari irabajyana. Ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamubuga Twahirwa Jean de Dieu ubwo twamazaga kuri iyi nkuru tumuhamagaye kuri telefone igendanwa yavuze ko ayo makuru arayatangaza mu gitondo ahita nakupa telefone hashize akanya andika ubutumwa bugufi bugira buti ayo makuru muze kuyabaza umuyobozi w'akarere. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CP Jean Bosco mwise neza yemeje koko abo bagore bombi polisi yabafashe ikabashyikiriza RIB bakaba ari kuri sitasiyo ya RIB ya Gakenye.